Ubaye imbwa, wabyuka mu gitondo ukabona uri imbwa imbwa bubwa, ni iki cya mbere tukora? Mama Queen namurya. Jeannette Nyamenyo namurya. Aribwa n'umuswa. Ni mwa. Aha baraturinga bahita gute? Ni mu rw'imboro. Ngo ndangiza vuba, ngo ndangiza vuba, nkabibaza uwo muntu. None se shanga ndamugwe mu maguru, ngewe njye gukoresha imbaraga nafite, ngewe nateruye ibyuma, ngewe niba ari nibyo ngewe yanjijije, ngo ntabwo mutindaho, agenda ashaka abahede cyangwa ashaka bano bateruye ibyuma, naho ngewe rwose nta mbaraga nifite, sinzagwa mu maguru y'umuntu ngewe. Kubera iki bahise gutyo? Ufite turuwasa nkwakira igitubanga. Kweretse none se 300 nyafite ibyo bintu. Kutayama mbere se man. Wakiyakira se nibyo? Seri. Ni ukuvuga ngo hano kuri turuwasa urajya Guhera kuri turuwasa. Kuzamura ubona iki? Umupuri. Ese kubera iki ahandi bavuga ko bihenze, ahangaha bakaba barabyohereje, ni ukubera iki? Ni mu rw'imboro. Ugasanga wijunitse abantu ngo ntibagutwerere, wagiye gupanga kurongora uzi ko nta mafaranga ufite. Yari abizi erega ibintu. Nose ubukwe ni betting. Ubundi iyo uhuye n'umugabo yakwiyumvishemo, nawe wamwiyumvishemo, impamvu igihombo dufite, twazaga umugabo akagura agacupa hano kwa Jaime akagushimisha, mukagenda wamwiyumvishemo nawe yakwiyumvishemo. Niyo mpamvu tuvuga ko kwandura sida ari umwaka. Iyo umugabo wamukunze nawe yagukunze, ntabwo upfa kwandura sida. Iriho, ariko kwandura sida ni umwaka, kandi turyamana n'abantu benshi banduye kandi tugakoreraho. Njyewe bitewe n'ukuntu niyizeye, ntabwo nshobora kwandura sida. Aranyara, umuntu unyara ntabwo yanduza. Byoroshye, njyewe ntabwo nakwandura sida bitewe n'amazi mfite. Ntabwo apfa kwandura sida, kwandura sida aba ari nk'umwaka.